Gusuze cyane nkwifurije kumererwa neza ngo uhikaze muri video yo muri aka kanya tugiye kureba uko umusore asaba umukobwa gukora imibonano. Yes, ni ikiganiro uza kungukiramo nk'umusore, ariko ni ikiganiro umukobwa nawe uza kungukiramo. Burya mu Kinyarwanda bajya bavuga ngo ibuye ryagaragaye ntiribarikisha isuka. Wiyumbwira ngo shangazi kubera iki utangiye kuvuga ngo uko umusore asaba umukobwa gukora imibonano noneho uradushoye uratugurishije. Oya, ntabwo mbagurishije, ahubwo zirikana ko ibuye ryagaragaye ntabwo ribarikisha isuka. Hari uburyo rero abasore benshi usanga bavuga bati ngo basabye ngo gukora imibonano ngo mpuzabitsina ngo n'umukobwa ngo umukobwa ngo aranga, ndetse rimwe na rimwe bakabana bagakundana, noneho igihe cyo kurushinga cyagera ugasanga umusore atangiye kwibaza se ndarushingana n'umukobwa tutarakora imibonano mpuzabitsina na rimwe, ese nsanze bidakoreka, nsanze bitemera, cyangwa se nsanze bibishye, nsanze akatangira kuzana ibintu nk'igihumbo, none akavuga ati ngiye kubimusaba byanze bikunze. Ariko nkavuga nti uyu mukobwa mwakundanye mugakundana imyaka n'imyaniko igashira, mukageza ubwo mwemeranya ko mugiye kurushinga mutarigeze mukora imibonano mpuzabitsina na rimwe, ni gute wumva yuko ari bukwemerere ari uko mutangiye gupanga gahunda zo kurushinga koko? Urumva ari bupfe kubyemera? Ni ukuvuga ngo niba bidasanzwe biri mu buzima bwanyu mudasanzwe mubikorana, urumva ari bubyemere kubera ko utangiye kumusaba noneho kurushinga? Arahita avuga ati arashaka kunsuzuma, arashaka kuntesta, arashaka kureba koko niba ndi serious, noneho agahita avuga ati noneho ndamuhakanira rimwe. Kubera yuko ubungubu noneho agiye kubinsaba burundu birarangiye, ari kugira ngo anteste gahunda yaratangiye kunsaba yo kubana ihagarare. Urumva rero umukobwa ntiwamuziza kuba yakwimye burundu igihe cyose utangiye kumubwira ngo no ngo ntabwo tuzajya mu murenge ngo utampaye ngo nutampa ngo ubwo ubukwe burahagarara. Ibaze, ugatangira gutangira itumatumu, ugatangira kuvuga ngo ngutanze umunsi ntarengwa, ugatangira no kumubwira ngo ntabwo bizagenda gutya. Ni ikibazo gikomeye cyane. Hari ibyo rero ugomba gukora kugira ngo umukobwa yemere ko mukora imibonano mpuzabitsina bidasabye ibintu byinshi, bidasabye kumubwira ngo wampaye, bidasabye kumubwira ngo nutampanga ubwo ngo turahita tubivamo ngo njye nawe ngo urukundo ruraba rurangiye, bidasabye. Mva, hari abasore bazakubwira bati jyewe nta mukobwa wanyima, ntabwo baba birarira, ni uko baba bazi izi tekinike. Hari abakubwira bati jyewe nabishatse, ubuse yabyanga gute? Ni uko baba bazi izi tekinike. Ntabwo rero umukobwa umubwira ngo wampaye, ujya kubwira umukobwa ngo wampaye biba bisekeje. Yes, WhatsApp yarabyoroheje, mushobora gucata mukabigeraho, ariko n'ubundi umusore uzi kubisaba neza abigeraho mu marenga kurusha kuba yahita amubwira ngo ese uzampa. Ibaze, ni ukuri ngo ese uzampa? Ukagira ngo muri abana biga muri primaire, ibyo ni ibya kera. Uyu ni umuti utagikora, ntabwo ugikora. Niba kera warakoraga ubungubu ntabwo ugikora. Gusaba umukobwa neza bisaba kubikora utabivuze, bisaba kubikora utabivuze. Ariko ugiye kumbaza uti gute se, wowe ubizi uko bikorwa, nyine ubwo urimo urabitekereza, nyine uburyo ubikora ugaseka, ariko wowe utabizi uko bikorwa urimo uribaza uti gute? Zirikana ko rero abakobwa bagira sentiment, ibyiyumvo byinshi cyane, kandi izo sentiment zabo zikaba zitinda kuza. Nubwo zitinda kuza, iyo zije ziza ari nyinshi cyane, kandi iyo zije ari nyinshi cyane hari ukuntu zibatwara zikarenza, ku buryo ubwonko bwabo bugeraho bugata imbaraga equilibre, bugatangira gutegeka umubiri gukora ibyo butakagombye kuba bubwira gukora. Ubwo rero ni ukuvuga ngo ubundi igisubizo ubwo nsa naho nakiguhaye, ubundi wakagombye gukora ku buryo ushyira umukobwa muri iyo mimerere ituma kuguha bihita byizana bitaba ibintu byinshi cyane. Ubwo rero icya mbere ni uko umujyana ahantu hakwiriye. Igihe cyose mutari ahantu hakwiriye, niba mutarakora imibonano bwa mbere, niba mutarayikorera na rimwe, bishobora kugora gusunikira umukobwa gukora imibonano. Kubera yuko ubundi gukora imibonano ahantu hadakwiriye bisaba ko muba mubimenyereye, bisaba ko muba mubiziranyeho, bisaba ko biba ari ibintu biri capu byihuta, ku buryo bitaza kubagora. Tuvuge niba mugiye kubikorera nk'ahantu twagiye tuvuga ahantu hadasanzwe abantu bavuga muri asanse, elevita,
mu kabari, muri toilette yo mu kabari, muri bingaro y'ahantu mu kabari, cyangwa se munsi y'umuhanda ahantu muri kugenda, you know, aho ni ahantu hasekeje ariko ni ahantu mushobora gukibaguza mugasanga ni inzira idakunda kugendamo abantu, mukaba mwinyabije ku ruhande mukaba mugize ikintu mukora. Donc icyo gihe mwese muba mubirimo neza kandi mubishaka, niyo aventure mwumve bashishikaje ku buryo mwatagora undi, bihita biza ari ibintu byihuta kubera ko ahantu muri hagize umuntu bagwa hejuru yakumirwa. Donc mugataha museka muvuga muti noneho ibintu dukoze ntibibaho, bikinjira amateka yanyu. Rero nibyo nakubwira biba ngo iyo ari umuntu ushaka kwa guha bwa mbere ntabwo umufatira na bene aho ngaho, kereka gusa iyo nabwo circonstances zamaze kwikora. Tuvuge niba muri nko mukabyiniro mwabyinanye mwahuje, noneho igihe kikagera cyamara kugera mwakunyabye ahantu gato yabikabirarangiye kandi ari ubwa mbere mwari mubonanye. Ariko akenshi kugira ngo ibingibi bikunde nuko aba ari umuntu ushobora kuba muhuriye bwa mbere mutanaziranye, kurusha wa wundi ushaka gutereta cyangwa se umaze iminsi waratangiye gutereta muri mu rukundo. Yes, uyu nguyu rero umaze iminsi uri gutereta muri mu rukundo, umujyana ahantu hakwiriye. Ubwo nakubwiraga ibisobanuro by'ahantu hadakwiriye. Hanyuma icya kabiri, wamugezaho ahantu hakwiriye ukamwitaho bikwiriye. My dear, iga gutanga keya, iga kwegera umuntu, kumukoraho buhoro buhoro, utamukora ahadakwiriye, ahubwo gake gake, kumuganiriza umureba mu maso, ibuka yuko ari intwari ikomeye kumureba cyane, time yawe yose ukayimushyiraho, utuganiro tuza kumusetsa, ukajya unyuzamo ukamukoraho gake gake ariko mu buryo buri sexy ya butaza kumuderanja, kandi ukora ku buryo ubona ko buri geste yose uri kumukorera iri kumukora ahantu, akora ku buryo aza gusesura umeze. Gukora rero ku buryo, icyo ni icya gatatu, uko gukora ku buryo atwarwa akarenza, cyane cyane ko muba mumaze iminsi mutangiye gukundana urimo kumubona, ubona ibintu bishobora kumutwara, ni ikintu cy'ingenzi cyane. Muri ahantu hakwiriye, wamwitayeho bikwiriye, wibuka kumureba mu maso cyane, hanyuma ukora ku buryo atwarwa ararenza. Iyo bimaze kugenda gutyo, utangira gukora izo geste ziganisha kwerekeza ku mibonano hatagiyemo imbaraga. Donc iyo yatwawe akarenza, kuba watangira kumuzamura ikanzu, ijipo, kumumanura ipantaro buhoro buhoro, ni ibintu bihita byikora, nta mbaraga bagifite zo kuguhunga, nta n'imbaraga bagifite zo kukubwira ngo uhagarika. Niyo yabivuga nyine abivuga muri ya magambo yacisi intege cyane, ya magambo nawuzi ya, ubundi bigahita byikora. Urumva rero ntabwo biba bisaba kuvuga ngo wampaye, ntabwo biba bisaba kumubwira ngo nutama ngo bra bra. Ibi ngibi nkubwiye birakora uyu mukobwa yabasenga yaba adasenga, uyu mukobwa yaba afite amahame cyangwa atayafite, upfa gusa kuba wamujyanye ahantu hakwiriye, upfa kuba wamwitayeho bikwiriye, upfa kuba wakoze ku buryo atwarwa akarenza, ubundi igikorwa ugatangira kugana ku gikorwa nyirizina. Aha ngaha ni muri cya gihe wowe nk'umusore ari wowe usigara ukontorora iyo situation, ukavuga uti byanze bikunze tugomba gukoresha agakingirizo, ndagafite ndaza kugakoresha, kuko we hari igihe aba yageze mu mimerere itari bwibuke no kugusaba agakingirizo. Noneho ikindi ukavuga uti cyangwa se reka mbireke, ntabwo nshaka ko kumukoresha imibonano mpuzabitsina, nabimujyanyemo ndi kubibona ko yatwawe, ariko reka mureke twe kwikora. Donc bivuga ngo ni wowe ubu ngubu noneho uri kumukontorora. Iyo wamugejeje aho ngaho umukontorora rero byose birakunda. Bityo rero mukobwa, nawuze kubwira ngo ibuye ryagaragaye ntabwo riba rikisha isuka. Witekereza ko udashobora gukora imibonano gusa ngo bizirikane, ngo ubwe ngo no ngo ngiye ngo sinshobora gukora imibonano mpuzabitsina ngo nzayikora ari uko narushinze, ngo yewe ngende umukristu ngo gukora imibonano mpuzabitsina ni icyaha, ngo ntabwo nayikora. Ubivuge gutyo gusa, maze ntubishyire mu bikorwa. Kubishyira mu bikorwa mvuga ni gute? Niba udashaka gukora imibonano n'umusore, hari ibintu ugomba kwirinda. Irinde bya bikorwa bikuganisha nyine kugira ubushake hakiri kare no kugira ubushake burenze, kuko nuba wamaze kugera kuri urwo rwego, ya mahame wihaye, ya myemerere ufite, ntacyo bizaba bikikumariye. Umubiri wawe uzacika intege, ubundi bintu ubikore nta ayo mahame atakikurinda, bitagikunda. Ibyo ngibyo rero ugomba kubyirinda. Bityo rero ugomba kwirinda kuba uri kumwe na wa musore ukunda cyane, ahantu mushobora gukorera imibonano mpuzabitsina ntawe ubarogoye. Iki ni ikintu nkunda kuvuga abantu mukagica amazi, ariko niba ujya gusura umuhungu muri geto, ubizi neza ko aba muri geto wenyine, ukagenda nimugoroba tuvuge n'urugero, cyangwa niyo wagenda no kumanywa kubera ko aba muri geto wenyine, agezeyo muricaye
aho kugira ngo akwakirire mu ruganiriro rwa ghetto kandi umuryango ufunguye muhise mufunga anashyiramo n'urufunguzo icyo gihe menya ko waba ufite imyizerere utayifite waba ufite indangagaciro utazifite waba ufite amahame wihaye cyangwa utayafite gukora imibonano mpuzabitsina birashoboka ushobora kumbwira rero tuse nibwo tutazasura umuhungu mukundana muri ghetto no niba udashaka kuza kuri imibonano mpuzabitsina nawe se kubera icyo umusura muri ghetto niba umusuye muri ghetto se kuki uwo munsi wo kumusura muri ghetto utajyana n'undi mukobwa ni urugero nubwo rwose ushobora kujyana n'undi mukobwa uwo mukobwa akabikazarangira ukundanye na wa muhungu hanyuma ntabwo byoroshye ariko se niba bibaye ngombwa kumugera kuri ghetto kuki udatuma mutahatinda kora ku buryo mutahatinda cyangwa se ukore ku buryo bya ndi nabivuze bigenda gutyo habe harangaye habe hagize gute umenye ko nihatangira kujyamo ibyo gufunga inzugi ubwo ntabwo muraba mugiye kwiherera kuko ntacyo muri kwihereramo nta muntu uri kubumva ahubwo muraba mushaka kuganisha ku gukora imibonano mpuzabitsina kuki se utamureka ngo musohokane ahantu runaka mujye musurana mu gusurana bivuge ngo tugiye gufata rimwe kwa kanaka twebwe ikibazo nuko dukunda guteka kwakira abashyitsi mu rugo hari ibindi bihugu usanga aho baramenyereye ko umushyitsi bamwakirira mu kabari muri bar muri restaurant akaba ariho muganirira bikarangira cyangwa mugatembera ahantu runaka bikarangira mukamenya ngo mwahuje urugwiro mwaganiriye mwishimye ariko ntimwerekeze ahantu hitwa lodge mwicara ku gitanda ntimwerekeze ahantu mubuza kuba muri babiri nta wundi muntu barogoya icyo gihe uzamenye yuko ibintu muri gukora bitangiye kubaganisha hehe kuba mwakora imibonano mpuzabitsina nakubwira rero ngo ibuye ryagaragaye nk'iribarikisha isuka niba wowe utagira ibyo ubwo bushake bukaze bushobora kugusunikira gukora imibonano mpuzabitsina kandi waruzi yuko wifashe icyo gihe ni ikibazo waba wifitiye mu mubiri gisanzwe cyangwa se mu buryo bw'imitekerereze n'ubundi ariko abakobwa benshi percentage nini ijana ishari nini n'abagore n'abo ngabo iyo yageze muri iyo mimerere byanze bikunze ashobora gukora imibonano mpuzabitsina irinde rero kuba muri iyo mimerere mu gihe cyose utaririnda kuba muri iyo mimerere reka nkubwire sheri uzakora imibonano n'uyu muhungu nubwo rwose waba wari waramubwiye ngo waramwimye ngiki rero ikiganiro cy'uyu munsi kanda share kanda like ndagushimiye cyane ukomeze kugira ibihe byiza cyane kandi ndagukunda.